umenyeshe ko mushiki wanjye adashyiye ubisiwe abasore bangana gutya harimo n'abafite uruhara ntabwo byemewe bawe rwose nyereka uwo musore umukure muri abo muri aya masiwe angana gutya kugira ngo tumubone natabuja safari nagira ngo nsabe abasore bange batera intambwe eshatu basubira inyuma eshatu musubira inyuma kugira ngo databuja babone je nawe gukorera ngo databuja akubone mungu bati ntabwo yashyigira umukobwa wanjye koperative wa mugari n'ibyo byamuteye ubwoba ariko ntaduteranye yabuze avuga ngo abasore bose bakubwira ugondo ku mukobwa wawe ntabwo umugongo yazawubona ariko ndagira ngo wigire hafi unyegire wigire ejuru wongere usange wongere usange uyansanga kuko njye nawe nayibonye turenda kuba ba mwana ariko ntitukitane ba mwana bizajye bivuga n'abatureba twebwe mu mitima ari ubucuti yego ndashaka musange ndashaka musange koperative niyo irimo musange nitwa banayishimiye bose ndagira ngo rero ajye imbere yigire imbere atere intambwe yigire imbere hanyuma umuramutse hanyuma rero nuza kumuramutsa ukumva hari indwara y'imbavu zitabeshye iyo ndwara niyo yo kuyivuga ziringaniye neza urumva n'umutima utembeye dusenze imbavu zirakira uruza kumwana mwana wisenze ndabyumva neza n'umugore uraza kumva umutima we naho nakomeza najya imbere reka ubutaka bw'imuhanga kuko n'abantu batera imbere vuba hanyuma ntabusanga ntacyo reka musange abana dusanga ababyeyi tukabatoza umuco ntacyo naze duhurire turebe ko nawe ari intore yatojwe neza amashyirimondo baciye uyu ni wo ejene uyu ni wo musore rwose